Ubuzima ni bugufi. Ubuzima dutuyemo ntabwo buhagije. Akenshi na kenshi iby'isi biradutwara bigatwibagiza gukora ibidushimisha. Mu gihe hari ikintu cyiza kitubayeho, ntidufata umwanya uhagije wo kucyishimira. Dushakashaka icyatuma abantu batwishimira bakaduha ibyubahiro. Dupfusha ubusa igihe cyacu cyiza, tuzi neza ko tutazigera tukibona ukundi. Benshi muri twe twumva ko dufite igihe, bigatuma duhora twimura ibihe byo gukurikirana inzozi zacu. Wenda byashoboka ko tudakunda gutekereza ko igihe dufite kidahagije, ariko mu by'ukuri nta n'umwe uzi ngo ejo bizaba bimeze gute. Ese uzaba uriho? Ese inshuti yawe izaba igihari? Twese twanyuze mu bihe bikomeye. Buri umwe wese muri twe yabuze umuntu yakundaga, ariko dukomeza urugendo. Ese igihe cyawe nikigera, nicyo uzasiga inyuma aho wanyuze? Niyihe nkuru uzasiga uvugaho? Niki kizatwibutsa ubuzima bwawe? Ese uyu munsi uri gukora iki? Uri kubaho gute? Uri kwitwara gute? Ndashaka kukwibutsa ko ubuzima ari bugufi, udakwiye guhorana agahinda. Ubuzima ni bugufi, ntukwiye kurakazwa n'ubusa. Ubuzima ni bugufi, ntukwiye guhora urangamiye ibintu udafite. Ubuzima ni bugufi, ntukwiye guhora mu marira. Ubuzima ni bugufi cyane kurusha uko tubiha agaciro. Ntukabare iminsi, ntukabare amezi, ntukabare imyaka, ahubwo ujye urebana n'uyu munsi. Ubeho buri munsi, buri saha, buri segonda uhumekeraho. Buri munsi n'andi mahirwe yo guhindura ibintu mu buryo bwiza. Nubwo rimwe na rimwe twumva ko umunsi ari muremure, nubwo hari igihe twumva umunsi ushize mu isegonda, ni iminsi tubaho mu byishimo iduha ibyiringiro n'imbaraga zo kubona izuba ry'umunsi ukurikira. Uko uzagenda ukura, uzagenda ubona ko ibintu byonyine uzicuza ari ibintu utigeze ukora mu gihe wari ugifite amahirwe. Uburyo bwo kwiyibutsa ko utazabaho igihe cyose, cyangwa ko utazahora ufite ubushobozi nk'ubwo ufite nonaha, ni inzira y'ikwigisha uko ugomba gukoresha igihe cyawe. Ubuzima ni bugufi, nta n'umwe muri twe uzi ngo bizarangira gute, ryari, cyangwa mu buhe buryo. Rubyiruko ndetse namwe babyeyi, nibyo ubuzima ni bugufi, reka dukoreshe igihe dufitiye umunsi. Twishime, dukunda abadukunda, babarira abakubabaje, wishimire ibyo ufite, ushime n'Imana yabiguhaye. Ntuzatume hari umuntu ukubuza kuba uri we, kuko uri we ntabwo ashobora guhinduka cyangwa guhindurwa. Ntugatinye gukoresha ukuri, kuko ukuri kurakiza, kandi niyo kutagukiza kwakuruhura umutima. Izerere mu bikorwa byawe, wishimire ubwenge Imana yaguhaye, kuko burya kugira ubumenyi bwawe. Uri umuhanga, uri mwiza, ufite impano nyinshi utazi, ufite ubushobozi bwo kugera ku kintu cyose wifuza. Icyo uhura, icyo ukeneye ni kimwe, no kwikura mu bwoba, kandi ukabikora uyu munsi. Nubwo ibibazo bitugwirira nk'inkubi y'umuyaga, ariko imvura y'amahindu nimara guhita ntuzibuka uburyo wanyagiwe, uburyo uzaba wararokotse. Nubwo utazaba wizeye ko imvura itongera kugwa,
ariko icyo nizera neza, mu gihe uzaba ukize ibibazo by'isi, mu gihe uzaba umaze kwambuka inyanja y'amarira, uzishima. Uzaba undi muntu wifuza kuba uyu munsi. Uzabona byinshi udafite kano kanya. Ariko kugera aho ngaho biragusaba ikintu kimwe: gushirika ubwoba ukabaho uyu munsi kano kanya, gukurikira inzozi zawe, ugakora cyane ukoresheje ubwenge, ugashirika ubwoba bwose ufite, abakwanga, abagupfobya, abagusuzugura, abanga kugufasha, abatagukundira ukuri. Ibyo byose fata umwanzuro wo kubyirengagiza guhera uyu munsi. Fata inzira yawe, ugendane n'abashaka, ukunda abagukunda, usekane n'abaseka, wime amatwi abaguseka, wime n'umwanya abagusebya. Ntuzatinye gukora amakosa, kuko niho uzakura ubumenyi. Ntugahore wifuza kumera nka kanaka, ahubwo uzaharanire kubaka uwo uri we mu buryo bwiza wifuza. Ntuzatinye gutsindwa, ahubwo uzatinye kutagerageza amahirwe yawe. Ibyo uzakora byose uzabikorana urukundo ndetse n'ubuhanga, kuko nibwo uzaronka ibya mirenge. Haranira kuba impamvu y'ibyishimo bya mugenzi wawe. Haranira gukorera abantu ibyo wifuza gukorerwa. Koresha amagambo yubaka mu nshuti zawe, kandi ujye ugerageza urebe ku ruhande rwiza rw'umuntu muri kumwe. Buri munsi ujye uhora wizeye ko byose bizagenda neza, kandi ko Imana yakurinze bya bihe ntaho yagiye. Maze nukora ibi, umunsi wawe nugera, ejo bundi cyangwa mu gihe kizaza, uzasiga inkuru nziza. Abawe bazasigara bishimiye ibikorwa byawe. Ubuzima ni bugufi, ntubwice ubusa mu bitagufitiye akamaro. Urakoze kureba iyi video. Nitwa King Vicky. Gira amahoro kandi uhorane imigisha.